Twongeye kubasuhuza, nshuti bakunze bamenya n'ibi info. Mwari mutegereje muri benshi cyane, mutegereje itariki ya nyayo. Reka mbabwire ko itariki igiye ahagaragara. Ni iminota 32 yonyine ishize igihe amanota azasohokera kigiye hanze. Mbashimiye rero mwe mwakomeje gutegereza kuri Menya n'ibi info. Mpa n'ikaze abageze kuri uno muyoboro bwa mbere, mbasaba gukanda subscribe mu rwego rwo kwagura uno muyoboro ukugezaho amakuru y'ingenzi ndetse n'ibiganiro. Muri aka kanya rero, Menya n'ibi info, tukibona itangazo twihutiye kuribagezaho, twihutiye kuribagezaho. Bana b'u Rwanda, babyeyi, twihutiye kuribagezaho, tugiye kuribagezaho. Reka tubanze turibasomere mbere y'uko tugira ikindi tubabwira. Mwari mutegereje rero iki gihe muri benshi, mwarategereje, twarabibonye, ubusabe bwanyu twarabubonye. Turabashimiye nkamenya niba ko mukomeje gutegereza, mwari mukomeje gutegereza. Reka tubabwire ko tubazaniye igihe cya nyacyo noneho amanota azasohokera. Ni itangazo NESA yanyujije ku rukuta rwayo rwa X, rimaze iminota 40 yonyine. Ni itangazo rimaze iminota 40. Mutwihanganire ko haciyemo iyo minota yose tutararibagezaho, ariko ndabashimiye kuba mwarategereje kuri Menya n'ibi. Iri tangazo rikubiyemo igihe amanota azasohokera, rikubiyemo kandi n'igihe abanyeshuri bazatangirira. Wowe ntujye kure, iyi ni Menya n'ibi. Nyamuneka mukunzi wa Menya n'ibi, cyangwa se wowe ugeze kuri uno muyoboro bwa mbere, kanda subscribe, kanda subscribe, niyo nkunga yonyine twakwisabira kugira ngo dukomeze kwagura uno muyoboro. Iri tangazo rero ngiye gutangira ndibasomera, ubundi turebe icyo twabivugaho nyuma. Itangazo ritangira rigira riti: "Minisiteri y'Uburezi yishimiye kumenyesha abakandida, ababyeyi n'abaturage bose ko amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza P6 n'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye Senior 3 umwaka wa 2024 2025 ko azasohoka ku wa kabiri tariki ya 19 Kanama 2025. Aya amanota azasohoka ku isaha y'isaa 9 z'amanywa." NESA kandi mu itangazo rikomeje rigira riti: "Mushobora gukurikirana iki gikorwa munyuze ku rubuga rwa YouTube rwa Minisiteri." Ubwo aho ngaho yahise ishyiraho link. Minisiteri kandi imenyeyo no kubamenyesha abaturarwanda bose ko umwaka w'amashuri 2025 2026 uzatangira ku 8 Nzeri 2025. Itangazo rero ni ukuri ryavugaga, ni iri tangazo ryonyine isohoye. Mbashimira ko mwakomeje gutegereza, inshuti bakunze bamenya n'ibi. Mukomeze mukande subscribe. Update ni kuri update, uburyo warukarasa, uburyo warebamo amanota, ndaje mbibereke. Nta handi hantu uzabirebera atari kuri Menya n'ibi. Ndabashimiye rero mwe twabanye. Iyi ni Menya n'ibi info. Tubararikiye kuzakurikira, kuzareba video y'uburyo bwo kureba amanota, uburyo bwizewe, uburyo bushyashya bwihuse, uburyo butazakugora, ku buryo nta muntu uzajya kuvuga ngo arakurebera amanota ayakwirakwiza muri karitsiye. Mbashimiye rero kuba mwe twabanye. Ngira ngo igihe mwacyumvishije, amanota azasohoka ku itariki ya 19. Ubwo ngubwo ni ejo bundi ku wa kabiri, ni umusibe ejo. Amanota nicyo gihe azasohokera. Noneho igihe cyo gutangira mwabyumviye ko ari ku itariki 8. Ubwo turagenda tubagezaho update kuri update, ariko mbasaba gukanda subscribe kugira ngo video yo kureba amanota turi buze kubakorera itazabacika. Mbashimiye rero kuba mwabanye natwe, kuba mwarakomeje gutegereza. N'abashyashya kandi mugeze kuri uno muyoboro, icyo tubasaba ni ugukanda subscribe, ibintu bigakomeza kugenda neza. Video yo kureba amanota nta handi izaca, ni iminota mikeya turaje tuyibahereze. Menya n'ibi info niko kazi kacu, kugira ngo mubone update cyangwa se tubamenyere ibyo mukeneye. Ndabashimiye rero mwe twabanye. Iyi ni Menya n'ibi info, kanda subscribe. Nshimira n'abayikanze mbere, ndetse nawe ugiye kuyikanda ndagushimiye, Imana isubize aho ukuye. Ndagushimiye rero, tegereza iyo video yo kureba amanota, turabereka ndetse n'uburyo muzarukarasamo, tuzabasobanurira ndetse n'uburyo n'ibyiciro, uko ibyiciro bagiye babitondeka, tuzababwira byose byose byose. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ubundi tukazajya tubana muri buri tangazo ryose se cyangwa se buri update yose yo ku bintu bijyanye na education. Iyi ni Menya n'ibi info. Turashimira cyane abakanze subscribe, ndetse nawe ugiye kuyikanda turagushimiye. Icyo musabwa ni ukuhaba muhabaye, ubundi tukabagezaho update. Ndabashimiye rero mwe twabanye. Ngira ngo igihe mwacyumvishije, isaha n'isaha z'isaa 9 z'umugoroba, itariki ni kuri 19, ubwo ni kuwa kabiri, ni umusibe ejo. Ndetse ndaje mbakorere na video yo kureba amanota, ubundi ibintu bikomeze kugenda neza. Ndabashimiye rero mwe twabanye. Ciao ciao.